Twamugarukaho, twaraganiriye, atugezaho ijambo ryahindura ubuzima. Nizere ko volume zose mwamariyemo. Charles Kagame yaravuze ngo hari abantu bishyize hejuru kubera icyubahiro n'ijambo bafite ku isi, kandi nyamara icyo cyubahiro cyaraturutse ku Mana. Niyo mpamvu yavuze ngo nubona ubuzima bugenda neza, uzahindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye. Kuri Charles Kagame, urugero rwiza ku bakristo ni Yesu waranzwe n'urukundo ndetse no guca bugufi. Gukomerwa amashyi, kwitwa ukomeye ntibigatume wishyira hejuru ngo ureke kumva abandagaye. Charles Kagame yaravuze ngo ubuzima busobanuye kubaho. Waba ubayeho neza, waba ubayeho nabi, ubuzima busobanuye kubaho. Mu gihe ugihumeka, mu gihe ukibyuka bikemera, uba ukiri umunyamahirwe w'ikintu cyiza gishobora kugera ku muntu. Bya bindi nkunda kubabwira ngo umuntu ntagomba gucira urubanza ubuzima bwe kugeza apfuye. Igihe cyose ugihumeka, nta mpamvu n'imwe yo gucira urubanza ubuzima bwawe, byose biba bigishoboka. Charles Kagame yaravuze ngo mwana wanjye, nubona isi igukomeye amashyi, uzibuke bya bihe wabayeho nta muntu n'umwe ukuzi. Ibi nabyo tubigarukaho kenshi. Siko abagukomera amashyi bose bagushyigikiye, siko abagusekera bose bakwishimiye. Nubona isi rero igukomeye amashyi, uzibuke bya bihe wabayeho nta n'umwe ukuzi. Charles Kagame yaravuze ngo urukundo rusobanuye kwihangana, kubana neza no kubabarira. Umuntu wese ufite urukundo agomba kuba afite kwihangana, kubana neza no kubabarira. Yaravuze ngo ntukazindurwe no kuvuga agaciro k'imyambaro wambaye mu maso y'abambaye ubushwambagara. Hanyuma Charles Kagame yaravuze ngo ibanga ry'insinzi riri mu gukora cyane, wongeyeho kugira intego, ukongeraho no gusenga. Gukora cyane, guteranyaho intego, guteranyaho gusenga bibyara intsinzi. Ubwo iyo uvuze gusenga hazamo no kubaha Imana. Charles Kagame yaravuze ngo ntugaterwe iteka no kwerekana umubare w'amazu utunze ku badafite aho basegura umusaya. Hanyuma Charles Kagame yaravuze ngo Imana ni byose. Imana ni umubyeyi, ni papa, ni umuvandimwe, ni inshuti, ni byose. Yaranavuze ngo isomo rikomeye twakwigira ku rupfu ni uguhora twisuzuma. Uzibukirwa kuki? Ama G yigeze kutubwira ngo urupfu niyo graduation y'ubuzima bwa muntu. Mu ishuri ry'ubuzima urangiza kwiga iyo upfuye. Ikiba gisigaye rero, uzibukirwa kuki? Hari igihe ugraduatinga nabi. Gusiga inkuru nziza imusozi rero niko kugraduatinga neza. Isi ni ishuri, urupfu niyo graduation. Iyo umwana avutse bamuha seritifika yo kuvuka kubera ko aba yinjiye mu ishuri ry'ubuzima. Iri shuri rirangira iyo upfuye, niyo mpamvu baguha seritifika mbere yo kwiga. Mwibuke ko isi ari ishuri, umwarimu akaba ubuzima. Aho uyu mwarimu atandukaniye n'abandi barimu basanzwe ni uko umwarimu w'ubuzima ari we wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo, mu gihe abandi barimu basanzwe batanga amasomo, ikizamini kikaza nyuma. Impamvu rero baguha seritifika yo kuvuka ni uko nta gihe cyo kwiga kizabaho ngo ubone gukora ibizamini, ahubwo ukinjira ku isi wahageze, ibizamini bihita bitangira. Uzatinye ishuri ariko baguha ibizamini mbere y'amasomo. Iri shuri rirarenze. Niyo mpamvu bavuga ngo umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabo ihiye, ku bw'amasomo y'umwarimu w'ubuzima aba ajyanye. Tekereza ibyo bintu. Umusaza ashobora kuba atarize muri aya mashuri asanzwe, ariko yatabaruka bakamugereranya n'inzu y'ibitabo ihiye kubera amasomo y'ubuzima yize. Niyo mpamvu rero Charles Kagame yavuze ngo isomo rikomeye twakwigira ku rupfu ni uguhora twisuzuma. Uzibukirwa kuki? Uzagraduatinga ute? Yaravuze ngo ntukarote ibikwigisha kwikubira, bitazakugira umucakara, bigatuma utoneshwa n'amarira y'abafite agahinda. Yaranavuze ngo kurera neza ni ugutoza umwana wawe inzira yo kumenya Imana. Charles Kagame yaravuze ngo ntaho Imana itakura umuntu. Nabaye impunzi, ariko ubu ndi muri Australia, ndaririmbira Imana abantu bakamenya. Kuva mu buzima bw'ubuhunzi Imana ikaguhesha ijambo ni ikimenyetso ko nta kure Imana itavana umuntu. Charles Kagame yaravuze ngo umusaza burya aba ari igitabo kinini kirimo paje nyinshi umuntu yiga bitabaye ngombwa ko bamusobanurira. Kureba umusaza hariya gusa birahagije kwisobanurira. Umusaza aba yarabonye byinshi mu buzima, impfu yarokotse, inzara yagize, impanuka yabonye, ubuzima bwiza yanyuzemo, ibyo byose akabihuza, akajya yicara akabibarira abantu. Umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabo ihiye. Tekereza ko ibyo umuntu yanyuzemo kugera mu masaziro babigereranya n'inzu y'ibitabo ihiye. Charles Kagame yavuze ijambo rikomeye ngo ubukire burakorerwa, ariko ubukene burizana. Yaranavuze ngo ntabwo nizera amahirwe, nta nubwo nizera umwaku, nizera Imana, ubundi nkakora cyane. Buri kimwe cyose kimbaho giterwa n'Imana. Icyo nshatse ntabonye, nizera ko biri mu bushake bw'Imana. Mu magambo yose Charles Kagame yavuze, reka nyasoreze kuri iri ngiri. Yaravuze ngo ibiyobyabwenge ni inzira y'irimbukiro. Ibiyobyabwenge bigutandukanya n'abantu b'ingirakamaro, bigutandukanya n'umuryango, bigutandukanya n'inshuti, bigutandukanya n'ishuri, bigutandukanya n'akazi, bikagutandukanya nawe, bituma wiyanga. Ibyo byose rero bikuvuyeho, nta kindi uba usigaranye uretse kwandagara. Aya rero ni amwe mu magambo meza yavuzwe n'uyu mukozi w'Imana Charles Kagame.